Genda Rwanda uri nziza, wowe uteze amaboko, ibyiza bigutatse Rwanda ni byiza cyane, sitwabivuga ngo tubirangize. Mbabwira ngo nimuze tujye mu marushanwa gufana, dufane abasiganwa, ariko mukanga mukananira ngo mwabuze abagabo kandi abagabo bahari. Ubwo se hari icyo mutari kwibwira ra kuri iyo foto nabashyiriyemo aho? Ahaha rero aba bantu nabo bari gukora amarushanwa, umva bari kunanirwa byatari nk'uko muri kugenda mubibona kuri écran yanyu, guhumeka biba byanze. Rega igare unarebye nabi wahera umwuka, kuko rega ukoresha imbaraga nyinshi, ugakoresha wihuta kugira ngo ugere ku murongo bwa mbere, ugakoresha uri kuvuga ngo batansiga batacaho, ariko bikanga ukagera ku murongo wa mbere. Rero nk'uko muri kubona mu muhanda ya Kigali rwose ibintu byari bimeze sawa bya sana, abafana twari benshi, abafana ku munsi tugeze ku munsi wa kane w'irushanwa, byari byiza, bari benshi cyane. Muri kubona yuko u Rwanda rwacu ari rwiza kandi ruteze amaboko. Abantu rero benshi bitabiriye irushanwa ku munsi wa mbere ndetse no kuri uyu munsi rwose baracyitabira, nta gucika intege, ndetse rwose iyi foto yavugishije abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, bavuze ati cyaze umukobwa w'i Kigali abonye umugabo w'umuzungu, ngo bari guhana nimero, ariko banamugana nimero bari kuzihana, sinzi niba mutari kubibona. Se bundi buriya yari yahagaze cyangwa? Ariko maybe yuko yari yarangije kwirukanka agahita aza akibonera ikizungerezi cy'umukobwa w'i Kigali, dore ko abakobwa b'i Kigali baba ari abazungerezi batari, ari beza, bakeye, bameze neza, n'abafana nabo nk'uko muri kugenda mubibona kuri écran yanyu rwose nabo barishimye, abana barahari, abapapa barahari, abakariza barahari, ahantu hose muri kubona yuko ari ibintu byiza cyane. U Rwanda rwacu ni rwiza kandi u Rwanda rwacu ruratekanye, ruratekanye, u Rwanda rurimo amahoro, igihugu kirimo amahoro, umutekano, ibyiza byose igihugu cyacu kirabifite. Rero reka twinjire muri kiganiro cyacu kugira ngo turebere hamwe ku munsi wa mbere se wagiye gufana, ku munsi wa kabiri se wagiye gufana, ku munsi wa gatatu se wagiye gufana, kubera utagerayo niyo mpamvu yakubujije. Twebwe twirirwa rwose turi gufana, n'ejo nzajyayo, n'ejo bundi, paka amagare arangiye, kuko ndi umufana w'imena, nanjye rwose ngomba gufana igihugu cyanjye tukagihesha ishema, kuko ni igihugu cyiza, igihugu gifite isuku, umutekano, byose rero byiza muri irushanwa rya UCI. UCI turabizi yuko ababanjije kwirukanka ubundi cyane cya mbere ku munsi wa mbere, murabizi Abanyarwanda nibo babimburiye abandi, ubwo hagendaga individually, individually ni umwe, hakajyaho umwe, hakajyaho undi, ariko ubu bisigaye bigeze nyine bagenda ari mu gakundi, ntabwo bakigenda ari umwe. U Rwanda rwacu nabwo turarushimira kuko yenda rwaje mu myanya, ruri kuza mu myanya ya mbere. Hari abantu bagenda batangaho ingero b'abantu nyine bari gusiganwa bakavuga ngo twebwe ni ubwa mbere wenda twinjiye muri iri rushanwa, ariko turashimira uburyo twakoresheje igihe cyacu cyangwa twirukase, ni ibintu byiza kandi biradushimishije nkatwe turi mu isiganwa ry'amagare. Rero urukumva ni ibintu byiza, noneho irushanwa ryo ry'isi yose rikaba ryarabereye mu Rwanda. Uhita wimagina igihugu cyacu uburyo rwose kiri gutera imbere mu ruhando rw'amahanga. Hari ibihugu bitaba byishimiye itsinzi yacu cyangwa iterambere ryacu, ariko ni hahandi tuzakomeza turi mu ba mbere tubasiga inyuma, cyane cyane nka Congo, Uburundi n'Ububiligi. Ububiligi nabyo mu masiganwa y'amagare hari umuyobozi wabo wavuze amagambo atarimo abe, ariko natwe umuyobozi wacu rwose amusubiza mu kinyabupfura, amusubiza mu kinyabupfura ati fata amazi unywa birashira, kandi n'Umubiligi nawe ku munsi wa mbere muzi yuko Umubiligi yahawe umudari wa zahabu. Rero ibyo byose ni ibikorwa byiza by'u Rwanda rugenda rukora. U Rwanda rwacu ni rwiza kandi u Rwanda rwacu ruratekanye, ruri mu iterambere, ruri mu iterambere ryiza kandi ni na byiza cyane. Rero turabishimiye, ndavuze ngo ntabwo nara ntabahaye inkuru y'uyu mukobwa rwose. Umuntu wa UCI iyo bambaye iriya mipira baba bari muri Croix Rouge, nk'umuntu ugize ikibazo bakamutabara, yenda abafana bari gufana hakagira uki ikibazo akabura amaraso, kuko ibiriya aba Croix Rouge mbazi yuko bafasha abantu baba bafite ibibazo cyangwa bagize ibibazo ako kanya, guhita babafasha, ni imbangukiragutabara muri make. Rero imbangukiragutabara yacu, umukobwa mwiza rwose yiboneye umusheri. W'umuzungu mwiza, umuzungu rwose ari kumuha nimero yishimye. Ni ibintu byiza, ni ibintu bishimishije, ariko ni gute abantu baje mu gihugu cyacu bagataha nta bagore batahanye? Ibyo bintu bibaho? Ni gute abantu baje mu gihugu cyacu bagataha nta mugore babonye? Ibyo bintu bibaho kandi dufite abakobwa beza mu gihugu cyacu, dufite abakobwa beza bashoboye, dufite abakobwa bize, basobanutse, bambara neza. Ni gute umuzungu atatwara umukobwa? Umukobwa rero wacu rwose, Imana ishimwe kandi ibijyemo, bibande banazibanire, nubwo twabibonye uku nguku, ariko Imana yacu ni nziza, ikora ibintu by'agatangaza kandi cyane, kandi cyane. Iyo uzi ururimi biba ari byiza cyane, iyo utaruzi ushobora kwiga bikagenda neza. Byose ni ukugerageza amahirwe kugira ngo ibyawe byose bijye ku murongo kandi bijye ku murongo mwiza cyane. Ndabasuhuje kandi ahantu hose muri mu mpande zose z'isi, nibagiwe kubasuhuza. Amahoro y'Imana abane namwe uko bwije n'uko bukenda. Murabizi yuko mbakunda, ibintu byacu byose biba bihari ahantu hose muri kumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Abantu bakoresha Icyongereza nacyo muri iyi minsi nacyo turaje tukivugeho, Igifaransa nacyo muri iyi minsi turaje tukivugeho. Tuzaba tubahereza indimi zose tuzibahereze, kuko harimo abantu badukurikira bari muri ibyo bihugu byo hanze bakoresha indimi zigiye zitandukanye, Icyongereza, Igifaransa, ururimi rwose uri rwose tugiye kuzajya turubavugiramo paka mumenye indimi zose, kuko turi ahangaha ku bwanyu, turi ahangaha kugira ngo tubahe ibintu byiza by'agatangaza. Mwe mudukurikira umunsi ku munsi, rwose turi kubaha ibintu byiza cyane. Ariko icyo ukwiye gukora cya mbere ni ugukanda aho hasi handitse subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi mu biganiro byacu byose kwa Doris Hub. Ni channel yanyu, channel y'Abanyarwanda, nubwo itarazamuka ariko one day izazamuka, izazamuka kandi tuzagera kure. Rero ibyo byose turabyishimira kandi mukomeze mudufollowinge, muri abantu beza kandi abantu twishimira by'agaciro. Tuzabireka rero umunsi nuza tuzabigereka tujye kuri kamera, natwe mubashe uburyo ki mwatubona cyangwa mukatumenya. Bye, ndabakunda, bisous, mwah.